the fate cyangwa gutsindwa bikomeje kuba kwiyongera bikomeje kwiyongera kuri no equipe ntago ari ntangiriro nziza kuko mu mikino icumi heruka binjijwe ibitego 18 mu mikino 10 heruka mwejwe gukina binjijwe ibitego 18 umva yuko ntago ari byiza cyane David ari byintu yagiye agaruka 10 binjijwe ibitego 18 mu mikino heruka 14 yabereye Old Trafford imikino 14 ya Champions League mu rugo sidike ya Old Trafford United ditsinzwe imikino 7 ibyo ngo byasabye kugira ngo United igire defete zingana zityo byasabye match 48 kuri Sir Alex Ferguson oti mu marushanwa ya Champions League sinzi niba kumvuremere bw'icyo cyane yani kuvuga ngo mu mikino 14 ya Champions League iheruka muri bibi United yerutse gukina ari bise nubyuka na za Atletico za zigatsina set defete kugira ngo agire set defete Sir Alex Ferguson muri periode byamusabye imikino 80 nibi tuvuga by'imikino 10 bitego 18 bingana gutya bakubwira ko iyi niyo debi ntangiriro mbi myaka ihejuru imyaka 34 bavuze donc urumva ko ni na mateka iyo ikipe nk'izi ngizi zikomeye zigena zihura n'ibi ngibi bigena abamanyamateka shehe akunda na statistique si tunayamara ntiyasoza n'ikiganiro atazanye Sir Alex Ferguson iryo zina n'iryo kubangamira abantu kubusa reka mbikwibwije hari benshi ubuntu umutima yuza n'iryo zina irereke nari ngiye kuvuga ngo rigire mu mahoro ni aracyari muzima biragoye kuvuga Manchester United tavuze na ariko noneho ariko se k'imyaka ishize ari icumi agiye rwo kureka kugira ngo ikiragano gishangira yacyo sibyo kuko buri gihe abantu bo mwurebye nabi wahama muri mu kazi ga kamateka n'uburyo bugezweho muri modern way ukananirwa kugenda kwemera ko ibintu byahindutse ngira ngo byaravunanye cyane mu myaka ya kigenda kubatoza bamukurikiye ariko nyuma y'imyaka 10 agiye ni ibindi bireba abantu ubu ngubu bari bakwiye kuba nabo bari ku murongo wo bakora ibindi gusa nubwo dukomeza kugenda tuvuga ibyo mu kibuga erega mupunditi wese mwababonye ba Ferdinand bari bahagaze hariya Paul Scholes bagenda baganira ariko ine kipe ifite ibibazo biri mu byiciro nka n'ibyiciro bibiri kandi abantu babanze banabyumve neza babisobanukirwe ushobora wowe kuba utazi buri gihe utaraba nabyita gutera sinzi niba abantu benshi basobanukiwe ariko nk'iwacu mu Rwanda tumaze gusobanukirwa icyo bita impact y'ubuyobozi bwiza icyo kintu nakivuga idirija byinshi muri iyo organization yari yo yose leadership iyo iri doubtful buriya zimwe mu mbaraga zituma abantu bakubwira ko bagiye gukora investment nk'iki ngiki urabona nk'iki ngiki kubwira ngo bino bya ni yihe ibyo irisha muri RDB iri mu ya investment yarye ritwa gute doing business no kwatira abashoramari ejo bundi hari uwambwiye ati ntubona ziriya kampani enye zikorana na Bayern Munich sibyo harimo Adidas sibyo harimo T-Mobile harimo Mercedes harimo n'iyindi hera n'izindi iyi ngiyi iki kintu uza cyaba bakunda guserebura niba ari kibyeri niba ari iki urumva ati muri iyi gahunda ya Bayern Munich na RDB na leta y'u Rwanda ugize gutya through Bayern Munich Desire bakagira gutyo ukabonamo kimwe muri ibyo bikampani ubanza arabivuza ariko wahoza ari CEO
muri ya press conference yego exactly tuva era bivuze CEO we yavuze ko nkufashije muri deal yego babonye company imwe ikorana na Bayern Munich kaza gushora imari mu Rwanda umwe muri bo kandi ibyo dio target bavuga ati umwe muri bo aramutse avuze ati ndaje twaba tugaruje bino byose dutanze ni forecast nziza mu gukora business ariko noneho niki cyambere gituma umushoramari yumva akagomba gushora imari aho hantu abajyanama be nka advance party igiye ku butaka guperereza mu kintu cyambere babanza kwitaho ni garantie ya leadership y'iyo region na sécurité y'iyo region icyakabiri atansiyo abantu bacyumve sibyo nimbaraga z'ubutabera bwaho hantu justice system ndamutse nyimuye n'ikibazo hariya narenganurwa yego icyagatatu z'ubucuruzi icyagatatu n'ikijyanye n'iki nabanyami barabanga babakona birite n'ibiki byose burya niho bazira nabo none ubijira muri famu nshya ibije icyo kintu kigira impact ikomeye cyane ariko burya ku mutwe wa byose ntagi ya RDB ya fonctionna neza leta y'u Rwanda itayijije stability sibyo nta muntu numwe wazana ama miliyoni ye hano Desire sibyo yumva nkabira byo kwa ba bongo ngo hano hari umusirikare ushobora guhira ku butegetsi ngo hano muri aka karere bafashe ino regio ngo hari abanyeshyamba bateye aha agenda gahoro biriya bisubiza inyuma cyane sibyo kubera iki bikreya insecurity kuva ku muturage kugera kuhaturiye kugera kuhashaka kandi nyamara uwo muntu ashobora kuba byumva mu makuru birimo kubera mu kandi karere we ntago biramugeraho bikamara n'imyaka 10 ariko nta mutekano afite muri we akiga kubana nabyo she. Tubizi ko tumenyereye muri Afrika abantu bamenyereye kubana nibyo bintu hari kukubera ko ari wabo ntaho bari buvuge ngo baragiye. Don't underestimate imbaraga z'ubuyobozi kuko nishingiro rya byose. Turaza kukubaza koko nk'umutoza. Hari ubuntu bumwe na bumwe nanone ubwo kambi simplify muri ubu buryo kuba tubwirwa yuko sibyo hari umutekano muke wenda kamvuge yuko ngo harya nihenze inyeshyambara mu gihugu ziba zirimo indana aho ngaho okay muri Kongo haba inyeshyamba nyinshi urumva niho nabonye ibere inyeshyamba warugiye ko sibyo zori na nibaje muri Kongo haba imitwe myinshi sibyo imwe ihora yigamba ibi iyindi ivuga ko iza iri hafi gufata ubutegetsi mu Kongo arugiye kumite ishaka kuvuga ibindi bihugu yigiye kure kandi yirya ari umupaka now none igisekeje ibaze none wo kuba yego ndabyumva yuko uri muri Kongo wakumva kokoreje yanyu nta stability fiti ariko se we nyirurugo aho ngaho yigiye ku isoko guhaha sibyo siko bimeze je ukahaha ibiryo so ubiteka nabi kubera ko regi ifite umutekano muke oya muraza kurya nabi se kubera ko ngo twumvije ko hari amasasu hafaho no yo basotse bisiga numubava wabambaye na nese sibyo siko sibyo icyo nshaka kuvuga uri Ten Hag nibyo koko spekulation nyinshi z'abaglazeri bafite na impact kuba na kiriya institution kiri muri hasi hejuru hasi hejuru ni habura umutekano muke muri mindset z'abakozi zibijya imbere za business zanyaho ngaho ariko zituma wari nyanabi zituma sutitaza umukiningo umubwira uti we kanon 5 minutes babyahindutse sibyo zituma se umuntu witwa Casemiro utamubwira uti umaze kuva muri position yawe inshuro nyinshi dutsinzwe ibi nibi zituma se utareba Marcus Rashford bamaze ikibazo cyamaze bati Marcus Rashford ahantu nabone uriya mutoza ngo iri biri Marcus Rashford kuri we tuzi sibyo gufata decision yo gupasa uriya mupira urabivuga hiki diko bitari bimwe yasubije ngo Marcus knows better igihe cyo gupasa n'igihe cyo gutsinda so yakoze iki rero yakoze byakunze uko rimwe na rimwe ndashaka nkwibutsa ikintu kimwe
mujye mumenya kuri isi y'abakinnyi abakinnyi w'umupira w'amaguru muri rusange ntugire ngo nabana beza no ushobora kubura umutozo ugira ngo wamuvuganiye ariko ni wowe batereka gatwe ku isahane agasigara ahembwa ibyo buri cyumweru arije ni unamudefenda ariko sizire bumva icyo kintu n'usko ntabataje birukanwa ni niyo mpamvu nabonye abako abatoza bamwe b'inkazi hari umukinnyi washaka kuza kugaragaza akantu gato mu bintu bye akora kubyo gusohora aho ngaho ukamuviraho cyangwa ntumubira ikibazo na uri umwana mwiza koko Desire ariko uri muri meforme kazi ka coach y'umukinnyi muri meforme niwe muri meforme ndagushakisha uburyo ngugarura muri forme ariko ntushobora ndakubwiye ngo nahamageshe nizo ndamubwira nti tubonye icyo bita totalite y'ibyuri ya mwana w'umuhungu arimo aho Desire wabonye umupira wa Eriksen yamuhaye Rashford kuri PSG kuri metero 100 nta wamusiga muri kiriya kibuga akabasiga kate babaze metero hafi 5 uzimetero 5 umukinnyi azi gusize amprisi yihuta yihuta icyabaye Bruno Fernandes utihuta uziko yahindukiye kabira mutegereje yahindukiye rimwe asa nk'umubwira ngo uri kabiri asa nk'umubwira ngo wagiye mwizamu kuri rebe ariko izamurira aha kandi ubwo Gardiem Slera yasotse umunyahere guko sohoka wibuke ko burya nikabaguhaye n'uburyo bwinshi none na pass yatanze nicyo kikwereka manke ya confiance y'umukiri yose pass yatanze wo kugira ngo ayitange imbere ayitanga muri buri parallel oya bibaza ahubwo umupira nkuri ya ninde muntu kwiye kuwutanga buryo ko Bruno baguhaye umupira utihuta kariya ka espace Bruno kamukwiye inyuma ashaka gushaka Marcus yariye ahubwo Rashford urimo kuva inyuma byamworohera kuko afite urutambwe rushobora kugera hariya mu gihe cyoroshye ndetse agahura na Bruno mu passeri kuko Rashford ntago uri mu passe none byibuze niya ushyira imbere solution yari sigaje kora ko umuntu atihuta kwari kuwutaka rura mupira nawe ushyira nabe gusa ari nibyo mbona Rasmus Hojlund ndarimo aramuprovoka dukorera amasinye mu kibuga turagerageza donc akeneye umva ko asa nkaha mukurura nkeneye ko dukorana nkeneye ko dukinana atanswe byatangira no kubiki ngo iriya ni na pressure agoma manika amaboko buri mwana iriya si pressure cyanyura nabivuga ngo tubakora amasinye none se ubu uramuhunga babibona yatsinze ibitego bitatu bemera bibiri kimwe yari yarariye position zitandukanye ariko wabonye position yabitsinzemo uburyo butandukanye sose cyane nukuvuga ngo birakwereka ko muri box arimo nicyo banze nicyo cyane mu buhinga bwinshi sibyo icya kabiri wabonye uburyo umuntu mu 3 seconde yeri minu umuntu agatsinda igitego meme gutsinda favori naho na yawuteretse ikindi cya gatatu wabonye kuva muri centre confiance twari umwata ati ngenda gerayo ya favori David we yakwiruka sambalo no kwiruka ufite baloni ikindi uri muri ubu n'igikomeye muri byose ni ukwiruka ufite baloni ukire ngitavamo turamutse tunabyoroheje sibyo na finishing wari umugoroba w'uno musore eh kabisa yaje kwihavutse undi rutayizamu abavuga ati havutse uri wa yini runi na nyuma y'igihe kinini nibwo byibuze hari presence muri box niba nibeshye niwe yabaye man of the match simbizi sinakurikira ndabyibaze muri mani niwe yabaye man of the match Margaret ya defeat. Uri murumva. Ariko harundo ujya kubona ukabona neza byamuyobeye nta kimenye buryo ni bumoso. Ngendagaruka kuri iyo point bavuze byose bigaruka kuri responsibility no umutoza. Umutoza afite role eshatu zikomeye. Haru. Bundi hari ibintu basique technique abatoza batigisha Arsene Wenger akubwira ko yibibuze hagati y'imyaka 8 na 13 ntago zakina umupira. Ariko hari ibyo ugenda uburagenda kongeraho umutoza a caractère technique sibyo umutoza gufasha ikintu bita la compréhension du jeu aha nini uzasanga icyo bita bishingiye kuri tactique yewe naka kanya umukinyi nka umugabo nka Thierry ari umutoza aracyavuga ko ngo Arsène Wenger yamwigisha icyo bita kugira consistance na professionnalisme roserie mu kazi abikubwira Thierry ngo ariko ngo Pep Guardiola ngo yamwigishije ibisobanuro by'umupira uyu modern munabwo yarazi ko position ari ikintu gikomeye cyane donc la tactique pression ngo yaramukanguye amaze kugera muri Barcelona akunda kubivuga cyane
yewe umutoza nanone hari byo gufasha bita romantare mu mutwe umusore ntaga afite imvune nta mvune afite ariko urabona ko probleme c'est romantare ni responsabilité y'umutoza ni kimenyimenye muri imisi muri staff technique zigezweho muri imisi bazana n'abashinzwe gufasha abantu noneho akanyuma kuri uwo musore kuva na kera burya ama mentalité y'ibahasi uriya ni sinzira mu njya munakurikira uyu ni umuhungu wa mama niba unabibona mu myaka yashize ni umuntu ubiva mu vuba ni umuntu uretse akahagurutse ejo bundi akagira nka sezon nkiriya ariko burya ni umuntu bigaragara yuko nyira ngo washobora kuba ari n'umuntu nyira ngo kuri competition utajyamo cyane sibyo buriya hari uburyo ubana n'umukinnyi wenda ukabimufashamo nibyo ariko ntago hari yaraho bafashiriza simyererero ari ntago ari mwirerero niyo nivo shee hari ya ntago ntago baguhihumbi 300 ku cyumweru ngo waje gukurira ni sezo ya kanga ura performinga ni na sezo ya kanga yangahese ko ari sezo ya 7 zigezemo yego nizo nkisukame 18 ku myaka 25 sezo ya 7 kandi turimo turabona icyo bita ngo narahazi turimo turabona ngo warerewe icyo bita ngo talent précoce ugasanga umwana abana bavuka vuba muri iminsi nibo benshi sezo ya 7 ari ku haruwa bacije mikaramu we bwana masi ari we heba uriya we byarirangiriye sibyo arimo arakora mu mufukuri ari kuyu ni ibintu bitera ikibazo ariko ni gute umuntu bigenda gutyo urumva ni ikibazo kiba gihuwe na nabyo wabiza ni gute ushobora kugira forume imeze kuri ya sezishize none umunsi kabari hasi nta mvune nimwe ugize kuko buri umuntu agize imvune wavuga kuti birashoboka ko ufite ibintu bakaza birumvikana precision urayikoze yose nabandi sibyo imikino 8 egitege iki confiance ntayo David iyo periode abataka benshi bayibamo eh bigeme bibaho abataka bayibamo ariko ahantu uyu musore atereye impungenge ni body language ye attitude twereka arepondate sibyo icyo kintu hari n'uburyo ubona David abari akuna gukira ku Rwanda muri imisi ariko kabona muri we ntashaka no gufasha na mugenzi uri mu mugongo we ntashaka gupressa mukanya gato yaraguye amazi minota 3 ni atsamuri sogisi hari ibintu abapundi tubona bamureba akavuga ati i body language yawe igaragaza ko isi kubundi urahari kuko hari umwataka for example abona nk'uyu Rasmus Hojlund ntabwo yaje atsinda sibyo ariko uwakreti urakoze imigurunda wabibonaga kakibuna unashaka gukora unashaka gupressa unashaka gukina nabandi idela amaze no kwipositiona yuko ubu biragaragara ko nta n'umukina bazajya batsindwa ariko yabonye igitego sibyo ndabugamagara ibindi ngo hari ibintu bitari bitakiyanganirwa mu mupira Desire attitude iri individuelle niba abantu batangiye gukurasa ngo uri selfish ntabwo ushaka gukina nabandi umva attitude ubwo uri gukreya muri wowe ya confiance wayitaye na ubwawe hari n'ibindi bimwe yongereraho bwo kurabona ko ari arabisika ko ijambo twakoreje nimugoroba reka turigarukeho hano CDK position no musore nyuma yiri ya contre-attaque twabonye urumva ari mu cyo bita ngo ni no man's land y'ibitekerezo urabona hahandi ntiwambutse no mupaka ntiwambutse n'uyu urimo urava muri iki gihugu ariko nturajya no mukindi none ukagira hesitation nyinshi ziraho no kuvuga ngo ubu ntabwo Marcus Rashford statiye ntago akiri Mr. Reliant kubitego ubu kuko abantu barimo kuvuga ko babonye utsinda ibitego uno umuntu watsinze 30 sinzi iri buryo bageze ari muri leta ya confusion isaba umuntu wa matrite ikomeye confusion ikomeye ya data si ikomeye nturi muri association nturi muri limited
turi muri company kandi association ibyo rero kandi karimo karaducanga na munyayimo nibaruwa yaje tumenyaye uruhande rw'ibaruwa turaza kujya kwisayanya isawa aje ibyo uzanye koko ariko rogero she rogero ni sawa cyane uyu ntago tumenye aha bari kaducanze nange ari mu kirere nayo bivuze nange nabuza wo mbarize nayo uza ari muri ta confusion muyumve yaho urumva ubu ngubu pression nyinshi cyane barambira ko nkinana nabandi ariko ndashaka gutsinda igitego nkuko nabikoraga agera naho ugino bibona ko nka match ya Burnley yejo bone Crystal Palace urashaka guca mu bantu bane kini ibintu biri simple none ufite rutahizamu kini none ushaka David ushaka kini ibintu biri simple iyo ufite marque de confiance ikintu cyose ushaka guforsa kugira urabe ko ugaruka mu bihe byawe kandi uri kura forsa niho uri kura bikora nabi ariko ngenyeka ikintu ari kubura cyane ro football Saint-Ger collective ariko none rane passé iyo esprit rane passé yarameze neza urabona haramwe bakinyi sinzi wende kirimo imbere harimo bakinyi buriya yabonye umuntu uje pour lui voler la vedette yani ko mutwara nyene dusobanura mu kinyi umuntu uje aho tumbwiye ndugusobanura kuvuga ngo aza gufata ikibanza cyawe oya yatwawe inkoni urakoze yani amata itara bari gutwaye hari abantu bamwe rero badashaka gukora iki kintu so bimukore arabona umwana muto yaje reka muveho ndashaka umbwire kuri aya magambo ya Paul Scholes buryo mu mediateur nka Paul Scholes iyo avuze ku wundi mediateur utega amatwi buriya iyo ubona umudefenseur avuga ku bandi ba defenseur ujye utega amatwi nubona na Rio nk'ejo bundi nubona nka nubona David Simana kubwira nk'uko bazamuhoyere ba Arsenal ujye utega amatwi kuko iyo ni position ahumeka ntacyo waza kurenza Paul Scholes mara avuga ariko ati ngiyewe na mu mediateur nka Bruno Fernandes ntekereza ko ari cyo akeneye gukosorwaho cyihutirwa yabivuze ku mugoroba nkeneye kumubona muri role ye apana role zijagaraye je biraza no kuri bakasimiro na kasimiro icyo ni kimwe ikindi cya kabiri sembo deba yabivuze aravuga ati ngiye birantangaza mfite numero wanjye 10 nzi neza yuko imipira myinshi iri bumuceho ari umudistributeur ku kirenge cye cyiza twe muri recuperation tumaze gufata umupira nkajya kubona nkabona ari ruhande rw'iburyo inyuma haca iminota 10 nkamubona ruhande rw'ibumoso inyuma haca nkamubona ku yindi wing inyuma aguranye n'uyu ati no ati nakwifuza ko akina ibintu biri simple muri iriya zone kubera ko ubu nibwo noneho nyuma yaho bagiriye abataka bagiriye umwataka akenewe cyane icyambere uyu musore ari foro mu mupira y'imico mikano ya profondeur Bruno Fernandes ntanatashyira umupira ku kirenge no espace yose wamushyira amashyira ku kirenge ikibazo mugiraho nongera kubyo Paul Scholes position umvise positionnement Thierry yavuze yayishingiyeho nawe arayivuga ati position muri football position ni ikintu gikomeye position utumwanya Thierry yatanze n'urugero ngo nigeze kujya gutsinda igitego ngo mva ahandi ibumoso akunda gukina azamuka ruguru yaryoheye kwa Messi ngo atsinda igitego hanyuma ngo mugiye yagarutse muri wa mwanya we ngo Pep Guardiola isamusora abaze kutsinda igitego aramubwira ati no nubwo watsinda igitego mu mutwe wawe utumwanya wawe kandi ntabwo twakorana Abidal yaravuze ngo ati muri entraînement yaravuga ati ngo iriya saison 2010-2011 yarabwiye ati ngo nimugerageza mukumva byibuze muri abagranjuweri ndababona muri abastari ndababona wari muri pre-season mugakurikira agato na kanini kubyo nababwiye tuzakora ibintu extraordinaire mumbabare mu nyumve uyu mugabo nawe mufite ikibazo cyoroshye iyo ni tactique hari icyo bita ngo pass ya premier intention yani uvuga akora ibintu bi complicated cyane hari umupira afata ntagaze gufunga umupira wabonye direct ahita awukoresha
ako kanya awushira ashaka iyo yita ngo ni premier intention icyo giye rero David kenshi na kenshi Bruno Fernandes muzamubona atakaza imipira kubera icyo kintu iyo byariye ibari pass extraordinaire iyo byakunze ariko birya kamwe muzindi 15 merci beaucoup ibyo rero ego nibyo bita kudakina mu buryo buri simple ifo gusimplifier icyambere ugasimplifier nk'ibyo Paul Scholes avuze guma mu mwanya wawe iyo ni simplicité de kintu ibintu biri simple ibyo bintu mbibona kuri Kazemiro ya chaque fois urabibona atakaza imipira muri ubwo so muri iyo mediane rero ufite Kazemiro waryohewe araryoherwa cyane arabita kuberako ibitego yatangiye kubibona cemere bitero Kazemiro eh Kazemiro kugeza ubu nibuna bibona wowe iriya position ye imaze gutsindwamo ibitego byinshi kubera busanse ye kizwe bigaruka mu kimwe cyashize ndetse n'ikimenye imenye Desire muramubona nk'umurekiperateri ariko wowe wataye umwanya ariko mbibutse ikintu nyamukuru ubu gisigaye kimuranga yaba ari we na Eriksen iyo banakinanye ubwiza bwabo ko baba bafite kose impamvu batemerewe guta umwanya wabo situkaze mora ne segonda na rimwe nuko nta maguru bagifite ariko iperiyo espace bataye iyo espace rero bayita ari yivamo bi penalty n'ubutakire yose ari iyo espace rero bayita entre les lignes ngo umu recuperateur niba arahanga umu defenseur akaba arahanga sikwemeze hagati yaba abantu hagati yabo espace iyo hari adversaire hagati yabo nkuko twayibonye kuri ba Mertens nabandi wowe Kazemiro uhindukira mu mugongo usanga mugenzi wawe we arebana no mu defenseur gutya central sibyo iyo rero bivuze ingongo iyo umudefa umumediateur nka Kazemiro role ye nini ikomeye cyane mu giye ataye umwanya adafitiriya kuvertire entre ligne biramugora hatsaba d'abord n'iyo Ferdinand yavuze yabitinzeho iyo organisation y'aba defense centrale babiri il faut ko byanze bikunda muri ya organisation muri kwa kuvuga umwe agomba kuvamo akegera handi kuri sisi ari byo tubona ba Stones bakoraga turi kugenana kuko Rodri nawe yasiga atsinda ibitego ariko abona ko Rodri yamuhaye ikintu cyo kwita iyo liberty ariko ikaba couver pa Stones yamuhagati handirerinye or niba nawe rero uri mu mediateur récupérateur udashaka kugira ngo iyo espace iboneka ukora icyo bita contrôle sererinye yani ukegera baba défenseur nago rero wabegera wamaze gutumwanya waryo wagiye gushaka igitego ariko ibyo byose ça fait partie y'umutoza ashinzwe cyane umutoza ubundi bakubwira ko umutoza principal ro patron ashobora kuba ari kureba équipe ye ubiryo irimo irakina si tukuma positionnement yani ma équipe ye muzabibona secure contrôle tout à fait contrôle na Lichtenhague woni patron hari inyuma uzabona abandi batoza biruka bagendana n'umukino burikanya ariko nanone uzasanga rimwe na rimwe umu entraîneur aje wenda reba adversaire abandi bapartage amarori ariko icyo cya positionnement cyo kuburikanya kubwira abakinyi kugaruka mu myanya yabo ni role ikomeye mu entraîneur ni role ikomeye cyane urabona uko kuno tugiye gusoreza ubuntu bwo kujya gushaka ibitego cyane kugafatana n'imyaka bafite iyo ugiye gushaka ibitego itego bashakira muri surface ya equipe muri ko murakina iyo mutakaje umupira ubufise nibura 36 z'ukwiruka izo metero mu mbaraga bafite ntago baba kibishobora nka Casemiro ico gihe rero wabikora 25 minutes ico gihe rero urashaka kubikora ukagenda kabiri gatatu ariko ubwa kane bikanga ico gihe muri defense wabamaze gutakaza ushinzwe iyo utakaza ushinzwe uba batanye inshingano nicyo kenshi tiko turabona batakaza imipira ya nyuma ugasanga bariko barexpose mu Onana nawe nyene afise amakosa menshi tuko tumaze iminsi tubibona ariko rimwe na rimwe hari igihe umuzamu azira defense yiwe cyane ni United ntago bimeze neza muri rusange buri bo banyuma ubusa ku manota 6 tunasozamo kuri uyu mukino ngo Roma ntiyubatswe wa mugani mu munsi umwe Ten Hag ke yagiye agarukwaho cyane hanga aracyafite izo energy zuko yakosora cyangwa yakongera kubaka ibindi cyangwa komerezaho yarari yarageze umwaka washize kugira ngo United yongere igaruke mu bihe byiza cyangwa birimo biramugoye nk'uko Zlatan yabivuze ku munsi w'ejo bundi Margaret yo banyamerika abantu bavuga ngo nibagende sibyo stinki ariko abanyamerika ni United bakwisoko ryo kugura abakinyi
ndetse ugiye kureba aka kanya abakinyi uyu ngo yaguze batangiye kuba benshi kurusha abo yahasanze si kweri umva ni ziracyari mu nshingano ze iyo uri mu ekipe rero ijya ku isoko guhatana kugira ngo ibone abakinyi meme si isoko ryo muri imisi rya ubona ko rigoye kubera ibibazo by'finansiye abanyamerika bafite ariko ajyayo rero iyo ujya ku isoko ukije gushaka abakinyi aba defense ni wagiye kubagura barutayizamo wagiye kubashaka ku ikipe iri kuri haut niveau ikinira kuri haut niveau ikipe ifite izina rya United buriye ntugire ngo ufite igihe kinini cyo kwihanganirwa muri football birihuta kuri haut niveau birihuta biratumbagira bakakongera amasezerano bikoze neza ukagarikwa bikoze na birihuta cyane so niwe mushoferi wiriya modoka kuri tapis vert iyo energy aracyayifite uko nge mbibona kubera ko sindabona ibimenyetso na bikeya ubona batangiye ubuyobozi bwe bwatangiye kuduta kuri we c'est positif ku mutoza aracyafite ikizere nanone nimo ndareba groupe ye aracyayifite yigitsure ni groupe agifite ubushobozi ni memise sibyo ibyo ngibyo aracyabisha kandi twaranayibonye travail akoze muri Ajax travail promesses aje koze ariko ikintu byubusaba byanga bikunda kuko nabonye na boss we yarabigarutsemo wowe ita Pep Guardiola nagaruke mu bintu biri simple nagaruke muri le fondamento nyinshi z'umupira kuko on change pas l'équipe qui gagne biragoye ko ikipe yagira confiance uhindagura iyo ni principe igoye cyane ikindi cyakabiri none umukinyi personal individuel mu kumwanya runaka uko umuhindurira uburyo bwo gukina ni kumucanga kurushaho yego ashaka kutabikubwira Amrabat qu'est-ce qu'il a dit bwambe bara maje ngira position urayemena ntago nyikunda ariko abutoza ashaka nzajyayo no mwizamu nzajyayo nambwira gukina mwiza bivuze iki ari o service to l'équipe ariko biramugoye cyane sidika reka nkubaze nanga kuri plateau sibyo ubyutse mu gitondo ukajya umbwira ngo icara hariye kuko maze kumenyera hanga hari ukuntu hari bungore niyo nsanze nta muntu hari sibyo aho hantu iyo wifuje na wundi nyiraho urumva mwebwe babiri hari ikintu ubona cyo utaho zaje uhicara byango nawe ugiye kumbera teniage sibyo yagiye guhengeka eh wagiye kumpengeka kandi ntibyakunye ibyo vuze ngo rero ni kuvuga ngo ni umutoza ugomba kugaruka ku mwimerere usanzwe muri football ariko ahanini nawe hari aspect ikomeye no sema kuri we aspect mentale y'abakinyi ni ikintu gikomeye agomba kugarura vuba vuba cyane so nibyo ngibyo kuri Manchester United yarayitsinzwe rero ibitego bitatu kuri bibiri n'ikipe ya Galatasaray Istanbul yo mu gihugu cya Turkiya ariko nkibutse cyangwa nibutse urubyiruko